Hello guys, ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi nizere yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose. Muri iyi video ndashaka kugira ngo nihute mbereke ibimenyetso bitandatu bituma uyu mukobwa arimo arakugora wowe musore kugira ngo aguhe urukundo. Umwirukankaho amanywa na nijoro, ariko mu by'ukuri urabona yuko birimo birakugora cyane. So ndashaka kugira ngo urebe video yose uyirangize kugira ngo ubashe gusobanukirwa impamvu nyamukuru mu by'ukuri umukobwa akubwira oya, cyangwa se umukobwa akubwira yuko ibintu mu by'ukuri ntago birimo biramufata neza, cyangwa se ibintu bimurimo ijana ku ijana nk'uko wowe bikurimo. So hari ibintu rero bitandatu ntekereza bishobora kuba ari byo bituma uyu mukobwa mu by'ukuri akwima urukundo. Ikintu cya mbere ni uko uyu mukobwa birashoboka yuko amaze gutandukana n'undi musore bashobora kuba bakundanaga. So akenshi abakobwa baguhakanira kuguha urukundo bitewe n'uko mu by'ukuri bagifite ibikomere, cyangwa se bagifite ubwoba bintu bashobora kuba baraciyemo, bishobora kuba byarabavunnye cyane mu rukundo. So bakanga yuko bakwinjira mu rukundo bitewe yuko batari tayari kwinjira mu rukundo muri ako kanya. So icyo ni ikintu cya mbere ntekereza yuko gishobora gutuma uyu mukobwa yanga kwinjira mu rukundo. Ikindi kintu cya kabiri ni uko iyo umukobwa abona yuko urugero urukundo rwanyu rusa nkaho rukonje, you know, binjira akenshi mu rukundo hari ibintu byinshi basa nkaho barimo bara expectinga yuko bishobora kuba byaba. Urugero niba uyu mukobwa abona yuko ukonje cyane, ntago uri kugendera muri mude ashobora kuba yifuza. Urugero niba ari umuntu ukunda gusohoka, niba ari umuntu ukunda gukora activite zitandukanye, akabona yuko hago murimo murahuza, you know. Iki nacyo ni kimwe mu bintu ntekereza yuko bituma akwima urukundo bitewe nuko abona yuko ntago mwari kujya hano, ubundi ari kujya hano nyine, nta nzira imwe mufite ushaka kugenda kugira ngo muhurire mu. So icyo nacyo ni kimwe mu kimenyetso nakwereka yuko gishobora kuba kiranga uwo mubano. Ibintu byinshi ntago mubihuje, ni nayo mpamvu ahunga cyangwa se aguhakanira kuguha urukundo. Ikindi ahangaha ni uko uyu mukobwa ashobora kuba yarabanye nawe mu bihe bitandukanye, you know, ushobora kuba warakoshejeho akantu gatoya, cyangwa se birashoboka yuko, you know, mushobora kuba mwara hari ikintu mwapfuye, icyo kintu kigatuma uyu mukobwa mu by'ukuri ata ikintu cyitwa trust muri wowe. So kuba atakigufitiye icyizere ni kimwe mu bintu mu by'ukuri bimugora cyane mu gutuma ahora akugira iteka yuko mu biri makeya atari tayari yo kuguha urukundo, bitewe n'uko ashobora kuba, you know, yaragufitiye icyizere mbere, ariko kuri ubu ngubu icyizere cye cyaramanutse cyane. So bigusaba yuko ukora cyane muri makeya kugira ngo icyo cyizere cyongere kigaruke. Yes, ikindi ahangaha ni uko ushobora kuba uri gukundana n'uyu mukobwa, uyu mukobwa akaba, you know, hari itandukaniro riri hagati yanyu mu myaka surtout, cyangwa se ashobora kuba yifitiye, you know, hari abantu ngo bajya muri returudaje, sibyo? Ukabona yuko imyaka muri makeya cyangwa se ubuto buramuganje cyane, akumva yuko atari tayari yo kwinjira muri iyo muri uwo mubano wanyu, kubera yuko yumva yuko amaraso yaracyashyushye cyane, arashaka kugira ngo agumye arye ubuto, you know, agumye enjoying ubuzima, akora ibyo ashaka kano kanya, which, you know, sometime ni inzira twese ducamo iyo umuntu, you know, uko umwana akura, you know, hari ibyiciro acamo. So no kuba rero ari nko muri adolescence cyangwa se ari mu rugero yumva yuko ashaka gukora buri kintu cyose, so wowe ukaba ushaka kugira ngo umushyire, you know, ku murongo, ushaka kugira ngo umushyire mu mago kano kanya, so ukabona rero ari kukunaniza cyane. Iki nacyo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bishobora gutuma aguhunga cyangwa se akugendera kure, kubera yuko muri we yumva yuko ntabwo yari yaba tayari. Niyo wamubarira hari mu myaka 20 n'ingahe, ariko mu mutwe niba atari yaba tayari, yes, ni ukuvuga yuko arakibereye
mu by'ubutoso ntabwo yari yabata yari yo kuba yafata umwanzuro wo kuvuga ati ngiye gushaka cyangwa se ngiye gukundana ibintu biri seriye. Yese icyo nacyo ni kimwe mu bintu biranga umukobwa mu byukuri uhakanira cyane umusore niba adashaka kugira ngo umukundane. Ikindi ahangaha umukobwa ashobora kuba yaguhakanira bitewe n'uko ari guhunga inshingano ashobora kuba ushaka kugira ngo yinjiremo. Urugero niba ari ugushaka kano kanya, umukobwa ashobora kuba afite ubwoba bw'uko yakwinjira gufata iyo responsibility kano kanya, muri we akumva yuko atari tayari bitewe n'uko ubuzima ashobora kuba yaraciyemo, ibintu ashobora kuba yarabonye, you know. Ni kenshi tuba mu mafamiye atandukanye, ni ibintu byinshi cyane ukura nabyo, you know. Mu ngo zitandukanye ni abuse nyinshi ubona hirya no hino, you know, mu miryango itandukanye. So iyo rero ubona yuko akwangira kuguha urukundo, birashoboka yuko yaciye mu bintu byinshi bitandukanye yabonye. Ashobora kuba yarabonye aho bakubita, you know, mu mama, ashobora kuba yarabayeho mu rugo rwe, ashobora kubona ko uwo babanaga bamucaga inyuma, ashobora kuba yabonaga yuko uwo babanaga, you know, aho yabaga bashobora kuba bararwanaga. Ibi rero akaba ari yo trauma uyu muntu ashobora kuba ari gucamo kano kanya. Donc kugira ngo umwemeze ijana ku ijana kugira ngo yinjire muri mu mubano, biramugora cyane bitewe n'ibyo bintu ashobora kuba yaraciyemo. Mu by'ukuri bikamugora kuba yafata izo iyo responsibility yo kumva yuko ndashaka kugira ngo ninjire mu rukundo kano kanya, ibintu biri serious. Ariko you know, ntekereza yuko umuhaye umwanya cyangwa se ukamuganiriza finale mashobora kuzabyumva, akumva yuko siko bimera, ashobora kuba yarabibonye hirya no hino, you know, uburyo bafata abantu. Ariko kuri wowe uratandukanye, ntabwo wamufata nk'uko abandi bamufashe, you know. Byinshi bikemukirwa iyo mwafashe umwanya wo kuganira mukamenyana cyane. So iyo rero utari wamumenya ukazana nk'ibyo biganiro, akenshi akabihunga nuko ashobora kuba afite ibyo bitekerezo ashobora kuba yarabonye hirya no hino aho yabaye hose, bikamutera ubwoba akumva atinye gufata izo nshingano cyangwa se iyo responsibility yo kumva yuko yajya kuba umumama kano kanya. Yes, ikindi ahangaha birashoboka yuko uyu mukobwa akubwira oya bitewe n'uko ushobora kuba usa nkaho ushaka kugira ngo urukundo rwe use nkaho urugura. Sinzi niba ibi byumvikana neza, kuko hari abasore benshi binjira mu rukundo mu by'ukuri bitaye cyane ku byo bashobora kuba batunze cyangwa se bafite, akumva yuko nta mukobwa ushobora kumwanga kubera yuko mfite amafaranga, nkomoka muri uyu muryango, mfite buri kintu cyose, you know, waba ukeneye kano kanya. Umukobwa rero kuba hari ibintu ashobora kuba yabanza kureba yuko bwujuje kugira ngo aguhe urukundo, akabona yuko utabifite, ahubwo urimo urakoresha ubwo buryo bundi, umuha amafaranga, umugurira ibintu byinshi bitandukanye, umutwara ahantu henshi hatandukanye, ariko muri we cya kintu ntabwo cyari cyaza cy'urukundo, yumva yuko agukunze. So kuba rero ukoresha ibintu, amafaranga, ibyo utunze, uri we, aho uturuka, you know, ibyo ntabwo ashobora kuba yanyurwa kugira ngo aguhe urukundo ijana ku ijana. So ni nayo mpamvu akubwira ati no, meme si yabifata kabirya, hari ababifata nyine bakiciraho, ariko muri bo bazi neza icyo bashaka ku musore mu by'ukuri bakunze. So iyo ukoresha iyo ntuza rero yo kuba utanga amafaranga cyangwa se ukora ibindi, yes, umukobwa mu by'ukuri abona yuko ushaka kugura urukundo rwawe kugira ngo mu by'ukuri ruze rusa nkaho ari ya urukundo rw'umwimerere. So iyo yarwuhaye, then urumva yuko nta mpamvu yo kuba yakwanga. So dakoresheje ibintu. Ikindi ahangaha, niba uri wa musore ukunda kuvuga yego yego muri buri kintu cyose umukobwa akubwiye, so iki ni kimwe mu bintu mu by'ukuri umukobwa afatiramo umwanzuro, akavuga ati sinzabana n'uyu musore kubera yuko muri makeya ajyaho ibintu byose bigiye. So niba ufite ako kagezo ko
ko kuba wakwakira mu kintu cyose akubyiye muri makeya ntugire no muri wowe cyangwa se ngufata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo you know cyangwa se you know mu boyfriend we kumva yuko ibintu byose avuze ugomba kubikora ikintu kimwe mu bintu mu byukuri ni character navuga ko ari nziza kuri wowe wumva yuko uri gutanga ikintu kizima ariko ku mukobwa yakubonye icyo kintu yuko muri wowe udafite icyo kintu cyakwisanze yo kuvuga no kuri buri kintu cyose ashobora kuba yavuga ikintu kimwe nabyo mu bintu bituma akwima urukundo you know ntabwo gutoranya muri babandi bujuje za kalite ashobora kuba yishimira nayo mpamvu bavuga no ngibyo rero ibimenyetso mu byukuri nakubwira yuko bituma umukobwa aguhakanira cyangwa se akakwima urukundo iyo yabonye yuko ufite iyo myitwarire yose maje kukubwira aho ngaho niba ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe kuyiha thumbs up ikindi ukoreshe ya kugira ngo ifashe n'abandi bose bashobora kuba bafite ikibazo nk'iki ngiki turi kumwe rero naho ubutaha imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.